ijwi ryiza bihebuje ubuhanga mu kuririmba umutima mwiza impuhwe n'umurava ibyo byose ari umuhanzi wari ubifite mu ndangagaciro ze umuhanzi ufatwa nk'ibihe byose u Rwanda rwagize n'ubikiri mu mitima ya benshi yari umuririmbyi w'ijwi ryiza bihebuje ndetse n'urugamba rw'abahoye u Rwanda yarugizemo uruhare ijwi rye ryanyuraga amatwi ya benshi benshi mwamukunze mutamuzi nubwo yashize ibinyacumi bibiri atabarutse ariko n'ubu aracyashinze imizi mu mitima ya benshi Kamaliza niwe tugiye kuganiraho mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi turagaruka ku mateka yose yaranze ubuzima bwe bwabo bw'umuziki uburyo yinjiye mu ngabo zabohoje igihugu ndetse turagaruka no ku rukundo rwavuzwe hagati ye n'umusirikare bari kumwe ku rugamba nitwa Oscar Dushimi wagize igitekerezo cyiza cyo gukurikira Maximedia Maximedia link up with the world kaze nanone mu kiganiro cyacu kandi cyane turi kuganira kuri Kamaliza n'ubugikunzwe n'abatari bake yakoze indirimbo nyinshi zakunzwe cyane mu gihe cye ndetse ziracyariza benshi kugeza mu uyu munsi niba ujya mu bukwe cyangwa se no mu bindi bitaramo bitandukanye by'umuco nyarwanda uzumva kenshi baririmba indirimbo z'uyu mubyeyi ariko se ubundi mu by'ukuri Kamaliza yari muntu ki ni gute yinjiye mu muziki waje kumugira kimenya bose mu Rwanda no mu mahanga nyuma yo kujya ku rugamba rwo kubohora u Rwanda se ni nyuma y'urugamba byamugendekeye gute ubundi nubwo yamenyekanye cyane nka Kamaliza ariko burya amazina ye yiswe n'ababyeyi ni Mutamuriza Annonciata izina Kamaliza ryaturutse ku ndirimbo ye yise Kamaliza indirimbo Kamaliza yayiririmbiraga umugore w'umurundikazi wahaga papa w'umuti igihe yararembye yashaka kwishyura amafaranga kuri uwo muti ariko umugore akabyanga uwo mugore ngo yaramubwiye ati mbe Kamaliza we ashaka kumubwira ati Kamaliza humura icyo nshaka ni uko umubyeyi wabakira ntabwo ari amafaranga aha niho rero haturutse inganzo y'indirimbo Kamaliza we yaje guhimbira uwo mugore nk'uburyo bwo kumushimira maze nyuma iza no kumwitirirwa kuri ubu tukaba tumuzi nka Kamaliza Mutamuriza Annonciata umunsi yavutseho hari kuwa kane ku itariki ya 25 Werurwe mu 1954 yaza kuba akiriho ubu yari kuba ari umukecuru w'imyaka 68 y'amavuko ni mwene Rusindiza Ndekwe Reyandre na Mukarushema Bernadette yavukiye ku musozi wa Rukara muri Runyinya uyu munsi ni mu karere ka Nyaruguru Kamaliza avuka ku muryango w'abana 13 ariko bane muri bo bitabye Imana bataritwa n'amazina muri uyu muryango hasigaye abana 9 Kamaliza akaba yari umuhererezi muri bose umukurambere wacu umwe w'umunyarwanda yarateruye ati nta kaburi imvano inganzo ye yo kuririmba ntabwo yapfuye kuza gutyo gusa ahubwo ayikomora ku biseku byo mu muryango we kuko yavukiye mu muryango w'abasizi b'abashambo ibitaramo by'abashambo byarangwaga n'imbyino imiririmbire idasanzwe ndetse n'urwenya ibintu byasusutsaga benshi mu nkera zaberaga muri Nyaruguru y'abarindangwe ku ivuko rya Kamaliza yari umwana ufite igikara kinoze ariko wari ufite imiterere nk'iy'abahungu yari umukobwa muto muto wakundaga kwambara amapantaro cyane byari bigoranye ko wamubona yambaye ijipo cyangwa ikanzu abamuzi akiri umwana bavuga ko yabyirutse afite imbaraga ndetse n'imitekerereze nk'iy'abahungu ibi ngo byagaragariraga no mu mitekerereze ye ya buri munsi yamutera kubwira no kubanguka mu bikorwa byose yakoraga umurava n'ibikorwa nk'ibya kigabo byanatumaga bamuhimba akabyiniro ka parakomando Kamaliza ubwo yari amaze kugira imyaka 5 y'amavuko ageze mu gihe cyo kwitabwaho no guteteshwa n'ababyeyi be bombi ntabwo yigeze agira ayo mahirwe mu mwaka w'1959 umuryango wa Kamaliza waramenyeshejwe bahungira mu gihugu cy'u Burundi mu murwa mukuru u Burundi Bujumbura niho yatangira amashuri abanza mu mwaka w'1968 ibintu ntabwo byagenze neza ku muryango wa Kamaliza hatashye inkuru mbi y'urupfu rwa nyina umubyara Mukarushema Bernadette asigara abana na se n'abavandimwe be ibi byanamukomerekeje cyane bimutera intimba yabanye nayo ubuzima bwe bwose aha ni inkuru y'agahinda kumvikana mu ijwi rye mu ndirimbo ze zose yatangiriye mukuru we witwaga Anne Marie Murekeyisoni wari warashatse muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo kubera ko yabonaga ko Kamaliza
akeneye wajya mu kimbo cyanyina akamurira. Akiyagira yahise akomereza amashuri yisumbuye i Lubumbashi, ni ishuri ry'abafurere n'abasaveri riri ahitwa Rikasi, ari nabwo yahise atangira kuririmba mu makorali atandukanye Kiliziya Gatolika, maze benshi bumvishe ijwi rye batangira kumukunda gutyo. Burya ngo nta uneza bose. Ibikorwa byo kuririmba bya Kamaliza muri icyo gihe nubwo byashimishaga benshi, ariko ntibyanyuraga na gato mukuru we Anne Marie babanaga. Uyu yashaka ko murumuna we aba umukobwa w'umuco, umukobwa w'umugikari ufite za ndangagaciro nyine kera zitwaga iz'umukobwa w'umutima. Mukuru we yabifataga nk'aho ari uguta umuco k'umwana w'umukobwa. Nuko mushakira uburyo yatuza akanareka kuririmba mu ruhame, mukuru we yashatse kumushyingira umusore w'umuryango wari ukize. Kamaliza wari ukiri muto cyane ntabwo yigeze ashimishwa na busa n'icyemezo cya mukuru we. Mu muco n'uburere yarasanganywe, yanze kumwereka ko amusuzuguye nubwo bwose byashakaga bitari bimurimo, maze mu kumukwepa Kamaliza amusaba uruhushya rwo kujya i Bujumbura ngo asezere kuri se, maze azagaruka ashyingirwe. Akigerayo guhera ubwo ntiyongeye kwerekeza mu nzira zigana i Lubumbashi. Nyuma yo gusubira i Bujumbura yaje guhita abona akazi keza muri Minisiteri y'Imari. Mu gihe cy'ikiruhuko kigufi yabaga afite ndetse na nyuma y'akazi yabaga arimo kuririmba anifata amajwi kuri kasete yifashishije radiyo yari yarahawe n'umwe mu nshuti ze witwa Tereza. Si Abanyarwanda gusa bakundaga indirimbo za Kamaliza, kuko n'abazungu batanumvaga ibyo yaririmbaga ngo bumvaga ijwi rye gusa rikabasaza. Mu mwaka w'1980 Minisiteri y'Imari mu Burundi yaramwimuye imuvana i Bujumbura imujyana gukorera ahantu kure cyane. Icyo gihe yakoze amahitamo akomeye cyane, yanze gusiga se umubyara ahitamo kureka akazi ahubwo yiyegurira umuziki aho umwanya uhagije. Mu mwaka w'1982 yatsinze irushanwa ryo kuririmba iryaberaga mu Kirundo mu mujyi wa Bujumbura. Mu bindi byagiye biranga Kamaliza harimo nko kuba yakoraga ibitaramo akavuga ko adashaka amaronko mu muziki, kabwo aririmba kugira ngo abantu bafashwe kandi bishime. Intego ye ya mbere yari yo kuririmba indirimbo zifasha abantu kugira ibyishimo no gusabana. Uretse ibyo, Kamaliza yagiraga ubutwari kandi akanabamukunda abantu. Mutamuniza Annonciata twese twamenye nka Kamaliza yagiraga agahinda gakomeye cyane yaterwaga no kuba Abanyarwanda benshi barimo n'umuryango we barahejejwe ishyanga. Ni Ubunyarwanda bwo mu mutima no mu maraso bwatumye ahaguruka mu gihugu yari yarahungiyemo akajya ku rugamba gutabara. Ubu bwari ubutwari bukomeye cyane ku mwana w'umukobwa. Umunsi umwe yarabyutse afata gitari ze ebyiri azinga utwangushye ajya ku rugamba. Hari mu rugamba rwo kubohora u Rwanda mu mwaka w'1990 urugamba yanatangiye ari kumwe na FPR Inkotanyi. Kamaliza yari umwe mu bari bagize itorero Indahemuka. Mu bitaramo bitandukanye bakoraga byo gutera morale abasirikare no kubatiza umurindi ndetse no gukusanya amafaranga, yafatanyaga n'abandi bahanzi barimo Intore Masamba, Munyanshoza Dieudonne bakunze kwita Mibirizi, Eric Senderi International Hit, Jean Paul Samputu, Maria Yohan, Bizimana Emmanuel Nero, Cecile Kayirebwa, Staff Sergeant Robert n'abandi. Nyuma y'umwaka w'1994 urugamba rwo kubohora igihugu rurangiye, impano ya Kamaliza yayituye abantu bahuye na Jenoside yakorewe Abatutsi, aho yazengurutse mu bice bitandukanye akora ibitaramo by'ubuntu. Yari agamije kongera kunga Abanyarwanda no kubaha ibyishimo nyuma y'amarira n'umwijima bari bavuyemo. Yahise kandi anatangiza gahunda yo kurera imfubyi zari zarasigaye nta kirengera zifite. Mu mpera z'umwaka w'1996 Kamaliza ibikorwa bye by'ubugiraneza byari birimbanije. Gusa icyo atari azi ni uko yari mu minsi ye ya nyuma hano ku isi. Ubwo yajyaga kwa bene wabo aherekejwe na zimwe mu nshuti ze z'abaririmbyi, mu kugaruka iwabo bakoze impanuka ikomeye cyane y'imodoka. Icyo gihe Kamaliza ngo yarasimbutse aca mu kirahure cy'imodoka yikubita hasi ariko ntiyahita apfa. Yagiye muri koma mu gihe kingana n'icyumweru cyose. Gusa ibintu ntabwo byagenze neza kuri we. Tariki ya 5 Ugushyingo mu 1996 Kamaliza yashize mu mwuka yitaba Imana. Yari inkuru y'incamugongo ku bakunzi b'umuziki nyarwanda by'umwihariko ku bakunzi b'ibihangano bya Kamaliza. Yari amarira menshi ku muryango n'inshuti ze. Nguko uko ubuzima bwa Kamaliza hano ku isi bwarangiye. Ikindi wamenya ku buzima bwa Kamaliza
nuko yarafite ipeti rya Serija mu ngabo za FPR Inkotanyi. Ku rugamba kandi niwe yaririmbiye indirimbo ye yise Intare. Muri iyi ndirimbo yaririmbagamo ibiranga umusirikare witwa Kayitare ku rugamba, amutakagiza birimo gusetsa, kwihangana no kudasubira inyuma. Iyi ndirimbo yatumye hari abatangira gushinja Kamaliza na Kayitare kugirana umubano udasanzwe, umubano banakekaga ko ngo waruhisha urukundo hagati yabo, ku buryo hari n'abategerezaga ko Kayitare yashoboraga kuzarongora Kamaliza akaba umugabo we. Gusa ngabo bombi ntabwo bari bafitanye umubano udasanzwe, ahubwo ngo bari inshuti zisanzwe. Gusa ntawamenya iby'umubano wabo, biranashoboka ko wenda wari unahari cyangwa se ko bakundanaga mu ibanga rikomeye. Igihe aricyo ni uko Kamaliza yapfuye nta mugabo afite, nta mugabo yigeze agira mu buzima bwe bwose, ndetse we nta n'umwana yasize ku isi. Imana yaramuhamagaye nawe arayitaba. Gusa kugeza n'uyu munsi ibihangano bye biracyari mu mitima ya benshi, aracyakunzwe na benshi, ndetse we n'abavutse yaramaze kwitaba Imana bamukunze batamunzi. Ngayo nguko ngibyo ibya Mutamuriza Annonciata wamamaye nka Kamaliza n'ubukiriza benshi kubera ijwi ryuje ubuhanga n'uburyohe ntagereranywa. Ni nansoresha ikiganiro cy'uyu munsi, wakoze gukurikira Maximedi. Nitwa Oscar Dushime, nawe utaha Imana ibarinde.